don't want peace. I want problems always. Ariko abantu rwose muracanga, uri kubura kwisabira ngo Imana igufashe uva hano ngaha, ugasaba Imana ngo bankure amenyo, wowe wabanje ukagorana n'ubwo uriho ko nawe utorohewe. Ubundi umunwa ni wo mubi. Urunwa rwawe si wowe uri guhihisa uhihisa, ubundi we ntiwatera n'umuntu umwaku ugatuma aguma iwabo, yewe ushobora gusanga ari nawe wamagiye. Ehe, iyo umaze kugumirwa rero ntimubura impamvu, ubonye ugumiwe kubw'impamvu zawe runaka ntashaka kuvuga, none utangiye kunyitwaza, ehe bakureke. Ubundi se wakanuwe ngumirwa ngumirwa ibiki? Ninde wakubwiye ko nagumiwe ko kazi kuzamura urunwa gusa? Umuntu yarukubitamo ingumi ngo umuntu ni umugome. Njye ninde wakabwiye ko nagumiwe ko ariko kazi no gutera abantu umwaku? Eee, mba bya bindi mba mvuga. Umwaku se barawutera, wabonye ninde uri gutera umwaku? Njyewe uri kubona ndi nk'inkoko ku buryo wambonye mu cyari ndi gutera igi, nanjye nkaba mfite uburyo ntera umwaku, ndakwiyamye, hehe. Usibye no kuba waba utera umwaku gusa, aho ubundi usa nawo. Ni gute umuntu usa gutyo ataba atera umwaku? N'icyo gikara cyawe umuntu yaba ahora akibona ntukimwanduze. Hari igihe abantu babona nuko igikara kubera wowe wakinyanduje twirigwana, akaba ariyo mpamvu banyanga. Uri kuvuga igikara se wa muswa we, igikara barakinuka, ni parufe se cyangwa ni ibindi bintu byose bihumura wa gicucu we ngo kirasa, cyagiye kivuga amagambo atari mabi. Aho sha, aho ngaho ntutangiye kumenya agaciro ko kubwira umuntu amagambo mabi icyo bisobanuye. Wowe uri kumbwira se hari amagambo mabi ngo naragumiwe, uko umeze nanjye niko mba meze. Eee, noneho njye nawe turi mu marushanwa cyangwa uri kwiyishyurira? He, ubundi amagambo yose wavuga ntacyo yahindura, ubundi uzaguma wicare hano ngaha. Eee, uranzanye, kankwihorere, mu kanya ninkubwira nanjye ijambo rimwe uratangira ufinine, uri kubura gufungura urunwa rwawe, kanya ninkwishyura nanjye nkakubwira nabi, karatangira kitatswe, waceceka aho ngaho. Fini na se ndibyeri kakabivuga kandi karanyimye n'amahirwe yo kuyinywaho. Ubundi iyo kaba karashatse ntabwo mba nanyoye byeri n'ibindi bintu byinshi, karangiza kakavuga. Uzagumirwa, uzicara hano ngaha paka imyaka 100. Ok, ndabyemeye, imyaka 100 nzayimara. Ariko nawe bagufata bakakuraza mu kigega cya mukorogo ukamaramo ukwezi, ntabwo uzigera uba inzobe.